Ukuvuga ngo rero ukuntu ibintu bimeze kurode Nawe boss, niba tubonye abayoboke nka bariya, nka Nyashi agomba kuduhereza abandi nka Nyashi mwavuganye? Twavuganye. Mwavuganye? Twavuganye. Agomba kuboneka kandi Yambwiye ko akaza ari buze atuzaniye kwakira. n'abandi. Yambwiye ko ari bwashyike rwose. Wowe wazanye bangahe? Kawumva namuhamagaye kugira ngo naze n'abandi. Asumani, wewe hari abantu wazanye? Njyewe barahari, mfite abapaturo batatu beza bafite n'amafaranga. Bafite Kwanza n'amafaranga. Tureba cyane, tugomba kuyabavana mu gihe ntabwo nakuvugisha udafite amafaranga. Noneho mba mbabwira, murabizi uyu ni umunsi wa gatanu. Yego. Tugiye gufata iminsi 40. Yego. Tujya nimugoroba. Ariko noneho ni ukuvuga ngo gahunda ihari, mwebwe muzajya mwibeta kwa je mufata akantu mushyiremo nka cya mobimba mwimwe. Cyane rwose, ntabwo nicyo ndabona ababosi nk'abandi bagiye banicecekera. Njye nashyizemo ka mubimba ze naba mbuze niko. Gutya bari sawa. Yego rwose. Noneho ukuntu bimeze, ubwo ni ukuvuga ngo ba Nyashi nawe yambwiye ko agiye kuzana abandi bantu, ubwo agiye kubazana, tugire gutya dukurikire bite noneho umusirimbo kwa gusiga bya kinyamurenge bya hatari, noneho ku buryo tujye dufite vibe za danger, noneho ku buryo uyu munsi mugerageze dutane 400,000 ye. Boss, biturutse ku bayoboke banjye bafite amafaranga, ndabizi tugomba kuyabona. Ndabizi tugomba kuyabona rwose, kuko nzi ko harimo na babiri bakora muri banki. Asumani, 100 ryawe urataha uribonye, 500,000 tubibona Cyane rwose. 120 yawe. Ubwo rero ni ugushyiramo Tayari. akabaraga, tugakora, tugakutuza, tugakuba amavi, ariko tukayabona. Yego. Kandi uriya Nyashi wabonye ko n'imyenda, mwabonye ko imyenda yambara ibihenze. Ibirimba. Ubuciye ibihenze. Turamubwira yuko iriya myenda irimo abadayimoni, noneho tuyimwambure, turamuha turareba umukobwa tumumuhe ayimwambure, agende amuhereze ikindi gicukuri, iriya tuzajya kuyigura. Uvuze nibyo rwose. Yego, nibyo. Asuma, wowe twe tugomba, uyu mujyi tugomba kuwubamo tukawukama. Ese uyu mujyi wawubamo? Kakaririmbo kawe. Abantu barabahemukira ndetse n'abangamaso waje bakoze isoni. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo Mana yacu, kuko urabikwiriye. Nina haleluya, turakwereka abakristo baza batugana. Nina haleluya. Ndabona ndimo ndumva. Nina Ndimo haleluya. numva ijwi rimbwira ko Nina haleluya. wari urwaye hano hejuru y'agahumetso, hejuru y'akicarizo, urumva ndabona umutsi wari utangiye kukurya, wajya kukurya. Ngo murambureho ibiganza bizajya. Reka tubanze twumve hakuryaga, hafataga hehe? Ahangaha haruguru ya Nyashi. Ah, mu izina rya Yesu, fa fa fa! Ni ahantu wicaye mu rugo rw'umukecuru, ni ahantu wicaye baba we, wicaye mu ntebe y'umukecuru, ahantu umukecuru yayitongereye, niyo mpamvu abazimu mbonye birukanka. Reka gato yamuhanuriye. Muhanuriye. Yego, ndimo ndabona hari umwenda wawe w'imbere, hari umuturanyi wawe wawutwaye. Mu izina rya Yesu awugarure. Mu izina rya Yesu uriya mwenda w'imbere ndawutesha agaciro, ibyo yagiye gukoresha wose. Mu izina rya Yesu uriya mwenda wawe w'imbere awugarure. Hano habwa icyubahiro ku mwenda wugarutse. Amina, haleluya. Ndamukwereka uno mwana w'umukobwa n'umuziranenge, umwenda w'imbere nawe ubonye hari umuturanyi wawe wawutwaye, wawumeshe, wawanditse ku umwenda wawe w'imbere. Ndabona ari umweru, ndayibona ari umweru. Izina rya Yesu, bayigarure, bayigarure. Hambura, hambura! Uri mu mwuka. Hambura, hambura, hambura! Aba badayimoni aho batwaye iyo myenda, aho mbona bayimanitse mu gisenge. Hambura, hambura mu izina rya Yesu, hambura! Ndabona Imana irimo ikigororera imyenda yawe, ndabona Imana irimo iyibambura. Haleluya! Akira, yakira imyenda yawe. Zamura amaboko, hereza Imana icyubahiro. Zamura amaboko, Nyashi. Zamura amaboko, Nyashi. Zamura amaboko, Nyashi, hereza Imana icyubahiro. Uratanga ishimwe. Uratanga ituro ishimwe. Warizanye. Azanye amafaranga kuri konti 3 miliyoni. Imana haleluya. None yumva ikindi kintu mbonye. Yego, mbonye, urabona iyi myenda yawe, mbonye cyane cyane iyi kabutura mbonye barayikurogemo, hari umuntu wayitongereye, aravuga ngo kuzajya uyambara ngo ujye ugira umujinya, ngo kuzajya uyambara ujye ugira icyangiro. N'uyu mupira uraza kubisiga, turabitwika. Iyi myenda arayisiga mu izina rya Yesu. Wumvishe Nyashi? Ndabikuramo. Yeee, mubikuremo hano. Tanashanara hodarasada ho. Kwa jina la Yesu. Kana ariko hahiyongozara yase buriya habereye ambinjiye ndebe wasanga harimo iboro ndabona. Ahantu hari rezo mureke Imana idutelefone. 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 Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Yesu ashimwe mukozi w'Imana. Amen, amen. Amina, haleluya. Ahantu hari rezo mureke Imana idutelefone. Tumusengere ko ndabona afite dayimoni, afite dayimoni. Uyu muntu namubonye afite dayimoni, afite imyuka mibi y'uburaya mibi Pfukama cyane. bagusengere. Amen, amen, amen. Murambureho ibiganza. Murambureho ibiganza. Uyu mubebe arashe. Weya Murambureho Pasiteri ibiganza. agusengere hano hari pasiteri. Musengere. Yego, ikintu cyiza. Nta mwuka wera. Wareka pasiteri akagusengera ugafashwa ukava mu by'isi kuko wabana. Kambere ibiganza. Umubebi nansengere ngenda byemera sister nsengere. Yego. Ngo pfukama. Murambuke ibiganza mukozi w'Imana. Ngo pasiteri Ndabizi nawe umwuka warawuzuye. Ndabizi nawe umwuka warawuzuye. Shyira amaboko ku mutwe. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ndakwereka uno mukristo mushyashya. Musengere uyu muntu afite amadayimoni menshi. Ndimo ndabona umugore wamuca inyuma. Ndimo ndabona Izina rya Pasiteri, Mu izina rya Yesu. uyu muntu afite amadayimoni menshi. Uyu muntu afite amadayimoni y'ubusambanyi. Hari dayimoni ikurwamo n'inkoni. Wese nkwereke. Wese nkwereke. Abadayimoni ndababona barimo barahunga. Mu izina Umutwe rya nawe utaza Yesu. gutuma asara. Afite amadayimoni menshi. Wikubita mu mutwe utaza gutuma asara. Mu izina rya Yesu. Ndimo ndabona afite umudayimoni w'abagore. Ndimo ndabona afite umudayimoni w'abakobwa. Mu izina rya Yesu afite umudayimoni w'abadelitazari. Ndabona afite umudayimoni mu izina rya Yesu. Mina haleluya. Turashaka bagenzi bawe batuzanire tubasengere tubereke ijambo ry'Imana. Mina haleluya. Nafashijwe rwose, nahise mfashwa, nahise Ariko iki kintu gifite Mu izina rya Yesu. bizakuberera no mu rusengero wa Nyegera. Bizakuberera no mu rusengero wa Nyegera. Urancumuje mu izina rya Yesu. Imana yangizemo yangizemo. Bino hano. Egera imbere wumve ibyo Mwuka Wera akuvuzeho. Wumve ibyo Mwuka Wera Kuva akuvuzeho. Jean Marie. Mbonye ikintu bita imyuka y'ubusambanyi kuvaho. Mbona hari agakobwa kari kameze nka sikorete, ni akadayimoni kitwa Sonia kirukanka, ariko kagutejwe ubusambanyi n'umudayimoni witwa Sonia. Noneho rero Izina rya Yesu. ndashaka ikintu urimbwira wowe, mpereza iyo saha kugira ngo bigaragare ko wavutse neza. Kuramo. Izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ndabona Nyagasani, ndabona dayimoni ari kuguterera mu bishanete wambaye. Mu izina rya Yesu. Toka shitani aba badayimoni bari muri ibi bintu wambaye. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Sana amasaha wambaye. Isaha nayikuyemo nayitokeye, isaha nayitokeye. Mpereza iryo turo ry'ishimwe. Amina haleluya. Ejo ejo Tura hano. ejo ejo. Turashaka ishimwe. Nyagasani Yesu arashaka ishimwe ryawe. Telefone nashyize mu rugo. Ishimwe ryawe. Ishimwe ryawe. Ndayiho n'umukobwa, ndayiho n'umukobwa yizanye, ndayiho. Imuhereze. Zana telefone tujye mu rusengero cya pasiteri. Ryawe. Ishimwe ryawe. Ishimwe rye. Ndagusengera ndasimani. Ndagusengera ndasimani. Ndagusengera ndasimani. Mina haleluya. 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 Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Yes. Yes. Yes.